wa physics, chemistry na biology. Umunyeshuri wahize abandi ni witwa Mpano Herve Raymond. Arahari? Muhammad. Ni magambo Intego Richard akaba ari wagize amanota ya mbere muri PCM. Yagize neza. Wagatatu tugiye guhemba muri MC5 Zitozazi. Guhemba muri MPC Mathematics, Physics and Computer Science. Guhemba muri Ezero bagira Sustain. Kwikizaho umurerwa Jazira muri PCT kuri Ecole Secondaire Saint François. Tugiye gukurikizaho uwa mbere muri MCE Mathematics, Computer Science and Economics. Izanyigika Ivete. Tugiye gukurikizaho the best muri MPG Libera Marie Bashora Girls. MPG in Mathematics, Physics and Geography. Akurikizaho the best in Meg Iradukunda Moise Groupe Scolaire Nyumba. The best in Meg Mathematics, Economics and Geography. Akurikizaho wabaye wa mbere muri HEG ni Scolaire Economics and Geography. Ni Kagabo Emmanuel wavuye muri Cornerstone Academy. Gukurikizaho abigira hafi the best candidate muri LPP Absolutita Swahili ya Kinyarwanda. The best ni kwihangana hejuru. Gukurikizaho wagize amanota ya mbere muri LFK muri Literature, French n'Ikinyarwanda. Kuvuguruzwa Enoch from Groupe Scolaire Nyumba. Turakurikizaho the best muri Health, Scolaire Economics and Literature Iteka Sheila from Ligera High School. Turakurikizaho uwagize amanota ya mbere muri HGL, that's History, Geography and Literature, Icyuzuzo Malta wo kuri Ecole Secondaire Nyagahanga. Turakurikizaho the best muri Literature, Economics and Geography, Nzamurambaho Jean from Groupe Scolaire Biro. Turakurikizaho the best muri AKF Literature, Swahili and French, Ndayishimiye Gerard from Groupe Scolaire Payzana M. Tugiye gukurikizaho guhemba abanyeshuri babaye aba mbere muri buri somo. Abanyeshuri bagize amanota ya mbere muri buri somo, ariko turahemba abo muri STEM. Abanyeshuri bagize amanota ya mbere bakangana ni babiri muri Mathematics. Dufite Niyitegeka Neza Aimé Noel wo muri Ecole de Sciences y'Imana hamwe na Mico n'abahungu kuri iryo shuri Ecole de Sciences y'Imana. Physics ni batatu abo banganije. Dufite Nige na Samuel wa Groupe Scolaire Janja, tukagira Murezimana Bwagamiye muri Groupe Scolaire Officiel Butare na Munezero Ernest Flick yagize mbere. Aribo bagize amanota ya mbere muri Physics. Test muri Chemistry Iradukunda Steven wo kuri Groupe Scolaire Saint-Antoine. Uwa mbere muri Biology iriho Subira wo kuri Groupe Scolaire Saint Aloys Rwamagana. Tugiye guhemba noneho muri Computer Science uwa mbere Eugene Maxime wo kuri Groupe Scolaire Cyaga. Uwa mbere ni Uwitonze Alex wigaga Automobile Electricity and Electronics, akaba yigaga ITS. Ni umukobwa witwa Ashimwe Anne Natasha, yigaga Pop Production
muri ya Rushashi. Ini igihozo Emery wigaga masonry muri Ecole Technique Saint Victor Save.